Yesu ashimwe bene data bwoko bw'Imana. Haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo. Ndizera ko Imana ikomeje kubakomeza inkingi z'imitima yanyu kandi no kurushaho gushaka mu maso hayo mu gitondo saa sita na nimugoroba. Mbifurije gukomera, mbifurije gukomeza kandi murusheho gukomeza gutanga umusaruro cyane cyane ku bizera Yesu Kristo. Tugomba kurushaho gutanga umusaruro. Uyu munsi ndifuza ko tuganira amagambo y'Imana mu buryo butuje ndetse rwose tukaganira ku magambo y'Imana ndetse tugakomeza no kugumya kuganira icyo tugomba gukora mu gihe nk'iki ngiki, cyane cyane nk'abizera Kristo umwami n'umukiza mu bugingo bwabo. Ndagira ngo mbaganirize ku magambo mato cyane ajyanye no gutitiriza Imana ndetse no kuba hafi y'Imana. Mu by'ukuri reka dusome ijambo ry'Imana ryanditse muri Luka 18 umurongo waho wa mbere kugera ku 8. Hari amagambo meza, musome natwe dusomane twese, musome mwumve uburyo icyo cyanditswe kivuga. Hagaragara abantu babiri, hagaragara umucamanza ndetse n'umupfakazi. Haleluya. Bibiliya ijambo ry'Imana rikavuga ngo umupfakazi yari afite ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo ndayizera ko musoma kandi mugakurikirana Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga ngo umupfakazi yari afite ikibazo gikomeye cyane ndetse yifuzaga kurengerwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko akagira n'umucamanza wo yashakaga ko yamukemurira ikibazo. Umucamanza nta muntu yumvaga, nta nubwo byashobokaga ko agira uwo arengera cyangwa uwafasha. Cyane cyane Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga ngo ntabwo yubahaga Imana, agiraga agasuzugura no gusuzugura abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko umupfakazi yarakomeje aratitiriza. Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga ngo aratitiriza, aratitiriza, aragera, arafata kandi arakomeza. Buri munsi uko bwije n'uko bukeye akajya agumya aza amuga ati ndengera, ndengera, ndengera. Buri munsi agaruka avuga ati ndengera, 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 ndengera. Haleluya. Kugeza ubwo umucamanza yageze aho afata icyemezo gikomeye cyane. Icyemezo gisa nkaho kitari giturutse kuri we, ahubwo giturutse kuko umupfakazi yakomeje gutitiriza ashaka kugira ngo atabarwe, ashaka kugira ngo arengerwe. Mu by'ukuri Bibiliya ijambo ry'Imana ritubwira neza ko byageze aho ngaho umucamanza abuze uko abigenza. Aravuga ati nta kundi kuntu nabikora, nta kundi kuntu nabigenza, nta kundi kuntu nabyitwaramo, reka ngire icyo nkorera uyu mupfakazi kugira ngo atakomeza kuza aza buri munsi uko bwije n'uko bukeye, aza antitiriza, aza anshaka, aza agumya wa mugani kuntesha n'umutwe. Ndagira ngo mbabwire ngo umucamanza yafashe icyemezo gikomeye cyo kugirira neza umupfakazi, kumugirira neza, kumufasha ikibazo cyo yari afite. Bibiliya ijambo ry'Imana rikavuga Yesu acira umugani aba bantu, yarabwiye ati se niba umucamanza yarabashije kugirira neza gufasha umupfakazi wamutitirije, ese Imana yo izabura kugirira neza? Yisomye ku murongo waho yisomye neza ku murongo waho wa 8 aba ngo ndababwira ukuri yuko ku murongo waho wa gatandatu nuko umwami Yesu arabaza ati ntimwumvise ibyo umucamanza ukiranirwa yavuze? Ubwo bibaye bityo Imana se yo ntizarengera intore zayo zitakira ku manywa na ninjoro? Hanyuma igisubizo cyo ngo mbese yazirangarana? 8 ngo ndababwira yuko izazirengera vuba. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ndagira ngo babwire bene data bwoko bw'Imana, iki ni igihe cyo gushaka mu maso y'Imana, ni igihe cyo gusenga ariko tunatitiriza dushaka mu maso y'Imana mu buryo budasanzwe. Imana ntabwo izabura kurengera ubwoko bwayo buyitakira buyititiriza. Bene data ndagira ngo mbabwire ngo hari ugusenga, hakabaho gusenga ariko hari no gutitiriza Imana ku kibazo runaka. Ukavuga uti hari ikibazo kimeze gutya tukakivuga mu izina. Muri iki gihe isi yugarijwe n'akaga, muri iki gihe isi yugarijwe n'ibibazo, muri iki gihe isi yubarijwe n'agahinda gakomeye n'ibintu bikomeye, jyewe nawe turakenewe kugira ngo dupfukame hasi dushake mu maso y'Imana, dusenge Imana, tugire icyo tubwira Imana kandi tuyititirize mu gitondo saa sita na nimugoroba. Ntabwo tugomba kurangara nk'uko abandi barangaye. Bene data hari ugusenga ariko
ariko hari no gutitiriza. Gutitiriza ni ukubwira Imana ngo Mana turagukeneye, Mana turagushaka, Mana turakwifuza, Mana turifuza izina ryawe. Uku nguku niko Yesu yaciriye umugani abaravuga ngo ese niba umucamanza yarabashije kugirira neza uyu mupfakazi akamufasha kubera ko amutitiriza, ese Imana izabura ite cyangwa Imana izabura ite gutabara? Haleluya! Izabura ite gutabara? Intore zayo zitakira ku manywa na nijoro. Ese Imana izabura ite kudutabara twebwe tuyitakira ku manywa na nijoro? Bibiliya ijambo ry'Imana ivuga ngo ntabwo izazirangarana, ahubwo izazitabara vuba. Niba umwana w'umuntu wamutakira akagira icyo agufasha igihe wamutitirije, ese Imana yo hamwe no kuyititiriza no kuyishaka no kuyi no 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 kureba mu maso hayo no gushaka mu maso ha, ese izabura ite kutugirira neza? Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana mu migani 14 rirambwira, mu migani 14 prito mu migani 8 14 kugeza kuri 17, imigani 8 14 kugeza kuri 17, hari amagambo meza avuga uburyo Imana ifite imbaraga zikomeye cyane. Ndetse Bibiliya ijambo ryavuga ngo niyo iha abatware gutwara, niyo iha imfura gutwara. Ariko iyo usomye 17 hari ijambo rivuga ngo nkunda abankunda. Iri jambo ndagira ngo muryumve neza, avuga ngo nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Haleluya! Rero iki ni igihe mwene data dukeneye kugira ngo dushake mu maso h'Imana, dushake mu bwiza bw'Imana, dushakane Uwiteka umwete kandi tumubone uko byagenda ari kose. Bibiliya ijambo ry'Imana ntiribeshya. Iki ni igihe tugezemo cyo kugira ngo Bibiliya ijambo ry'Imana mpora mbivuga nkavuga ngo ese igihe inkike zisenyutse umukiranutsi yakora iki? Bibiliya ikavuga ngo yasenga. So nta kindi kintu gikenewe mu gihe nk'iki ngiki bene data. Nagira ngo mbabwire ngo igisubizo ni kimwe cyagukiza, kigakiza n'isi nange kikankiza. Reka mbabwire igisubizo nuko twasenga tugasenga tukikiza ndetse tukaba twakiza n'abandi. Nta kindi twakora nuko twapfukama tugasenga. Igisubizo cyo ni kimwe twakora nuko muri uko gusenga kwacu, muri uko gushaka mu maso y'Imana kwacu, muri uko gutitiriza Imana kwacu, turikiza turikiza ndetse dukize n'abandi, dukize n'abakiri mu byaha, dukize n'abakiri mu rugomo, dukize n'iyisi, dusenga Imana, tubwira Imana ngo Mana dutabare. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Nta kindi kintu twakora mu gihe nk'iki ngiki uretse gutakira Imana. Yesu ashimwe cyane. Hari amagambo y'Imana meza nkunda cyane. Yesu ashimwe cyane. Mu by'ukuri igihe kimwe abigishwa bari kumwe na Yesu barimo gutaka cyane igihe umuraba n'umuhengeri waruje, baratatse cyane, barataka bavuza induru, bavugiriza induru icyarimwe. Ariko mbere yuko bavuza induru babanje kwirwanaho, barabanza bagaragaza ubuhanga bwabo, barabanza bagaragaza ubwenge bwabo, barabanza bagaragaza ubushobo, barabanza birwanaho, cyane cyane ko bamwe muri bo bari bazi no kuroba, abandi bazi ibintu byinshi cyane bitandukanye. Ariko bamaje kurwana babona ibintu bikomeye, babona nta gisubizo, hanyuma bigira inama yo guhamagara Kristo. Baramuhamagara Baraka, baramutitira, baravuga ati ntabwo ubona ko turimo kumererwa nabi. Baramukangura, baramubwira bati kanguka turashize, kanguka ibintu bimeze nabi. Ariko Bibiliya ijambo ry'Imana avuga ngo akangutse acyaha umuyaga, akangutse acyaha umuraba biratuza. Yesu ashimwe cyane. Igihe nk'iki rero ntabwo ari igihe cyo kwicara bene data, ni igihe cyo kugira ngo tubwire Kristo, ni igihe cyo kugira ngo duhamagare Kristo, ni igihe cyo kugira ngo duhamagare Imana igire ikikora mu bihe nk'ibi ngibi. Kandi ndagira nkubwire ijambo rikomeye mwene data, nta kindi kintu cyatuma turokoka tukarokora n'abandi mu bihe nk'ibi ngibi uretse gupfukama tugashaka mu maso h'Imana, tugasenga Imana, tukagira icyo tuyibwira, tukagira icyo tuyitakira. Nta kindi kintu dukwiye gukora na kimwe uretse gushaka mu maso y'Imana, tugatitiriza, tugasenga. Yesu ashimwe cyane. Tugashaka mu maso h'Imana, tugashaka imbabazi z'Imana, tukabwira Imana icyo twifuza mu gihe nk'iki ngiki, kugira ngo turusheho kwakira imbabazi z'Imana mu buryo budasanzwe, ubwenge bwacu, imbaraga zacu tukabicisha bugufi, hanyuma Uwiteka wenyine agahabwa icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Uwiteka wenyine akagira icyo akora. Hari igihe kimwe Yesu ashimwe cyane. Hari igihe kimwe iyo usomye ijambo ry'Imana muri Yeremiya, icyenda, hari ijambo rikomeye cyane Yeremiya icyenda
Yeremiya umunani plutôt Yeremiya umunani makumyabiri na gatatu hari ijambo ryiza Yesu ashimwe cyane. Yeremiya yavuze Bibiliya ijambo ry'Imana aravuga ngo Yeremiya aririra ibyago bizaba i Yerusalemu. Ndagira ngo uze gusoma neza wumve icyabaye. Yeremiya umunani makumyabiri na gatatu haravuga ngo ye baba we, icyama umutwe wanjye ukabamo iriba ry'amazi n'amaso yanjye akabamo isoko y'amarira, kugira ngo ndire ku manywa na nijoro ndirire abantu bishwe. Yesu ashimwe cyane. Yeremiya uyu muhanuzi Yeremiya muri iki gihe Yerusalemu yari yugarijwe, muri iki gihe Yerusalemu yari imerewe nabi, muri iki gihe Yerusalemu urugomo rwari rwabaye rwinshi, muri iki gihe ibintu byari bimeze nabi, Yeremiya yagize icyifuzo gikomeye aravuga ngo icyama. Iri jambo ngo icyama ntabwo yari afite, ariko yarabisengeye, yarabimo abisaba, aravuga ngo icyama umutwe wanjye ukabamo iriba ry'amazi n'amaso yanjye akabamo isoko y'amarira, maze nkaririra abantu barimo gupfa, abantu barimo kurimbuka. Uyu ni Yeremiya avuga ayo magambo, uyu muhanuzi Yeremiya aravuga ngo icyama. Iri jambo icyama rivuga ngo ntabyo yari afite, iri jambo icyama bivuga ngo yari akeneye ikindi, urundi rugero rwo kwigira imbere mu buryo bwo kwinginga Imana. Aravuga ngo icyama amarira akuzuramo isoko y'amarira, hanyuma amaso yanjye akuzura isoko y'amarira, nkatakira ubwoko bw'Imana, nkatakira ubwoko burimo kurimbuka. Haleluya. Uyu ni Yeremiya. Iyo usomye mu gice cyaho cya aho nyine mu gice cyaho cya cyenda muri Yeremiya nyine igice cyaho cya cyenda makumyabiri na kabiri hari amagambo avuga ngo Uwiteka avuga atya ati, umunyabwenge ye kwirata ubwenge bwe n'intwari ye kwirata ubutwari bwayo, umutunzi ye kwirata ubutunzi bwe, ahubwo uwirata yirate ibi yuko asobanukiwe akamenya yuko ari njye Uwiteka ugira imbabazi no kutabera no gukiranuka mu isi, kuko ibyo ari byo nishimira, niko Uwiteka avuga. Uyu nguyu uyu muhanuzi Yeremiya yarimo avuga ati ubwenge bw'abantu bugeraho bugarukira, imyitwarire y'abantu igira aho igarukira, ariko Uwiteka we aravuga ati umunyabwenge yareke ubwenge bwe. Yesu ashimwe cyane. Ufite imbaraga avuge ko ntazo afite, ahubwo avuge ngo Kristo ni wowe ufite imbaraga. Ibi bivuze iki? Ibi bivuze kwicisha bugufi mu maso y'Uwiteka. Dutakira Uwiteka twicishije bugufi. Ubwenge bw'abanyabwenge bugira aho bugira bukagarukira, ubutunzi bw'abatunzi bugira aho bugira bukagarukira, imbaraga z'abanyembaraga zigira aho zigira zikagarukira. Hari abantu benshi, ariko Kristo ufite imbaraga n'ubushobozi, Uwiteka uwo ni we wenyine wagira icyo akora. Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo mbabwire ngo uyu munsi bene data twicishe bugufi, turusheho gutetereza Imana, tuyishake kandi Imana izatugirira neza. Yesu ashimwe cyane. Imana izadukorera ibikomeye, Imana izarushaho gukora ibikomeye mu mitima yacu n'ubugingo bwacu, kandi tuzikiza dukize n'abandi. Haleluya. Imana izatugirira neza mu bihe nk'ibi ngibi, Imana izakora ibikomeye. Yesu ashimwe cyane. Nje nawe turakeneye kugira ngo dukubite amavi hasi. Nibihe tugezemo bitoroshye, nibihe tugezemo byo abantu amarira ariko amenshi, agahinda ariko amenshi, abantu biganyira mu buryo bumwe cyangwa ubundi, abantu bafite ubwoba bumwe cyangwa ubundi, yewe uko byaba bimeze uko ariko kose, ariko ndagira ngo mbibutse ijambo rikomeye. Bibiliya ijambo ry'Imana rimbwira amagambo akomeye muri Matayo 5 13 kugeza ku 16, nongere ndibabwire cyane, ntabwo iri jambo nzareka kurivuga, nzakomeza kuribabwira. Ravuga ngo muri umunyu w'isi, muri umucyo w'isi. Iri jambo rero ni ijambo rikomeye. Ndagira ngo mbabwire ngo isi igeze aho idukenera, isi igeze aho idushaka, ikeneye njyewe nawe. Yesu ashimwe cyane. Iradukeneye cyane kugira ngo imirimo y'Imana igaragarire mu bantu bayo. Iyo usomye muri Yeremiya gatanu umurongo waho wa mbere haravuga ngo Imana itegeka Abayuda ibihano, Imana itegekera Abayuda ibihano ibahoye ibyaha byabo. Gatanu umva uko havuga, aravuga ngo nimwiruke ngo mwikubite hirya no hino mu nzira z'i Yerusalemu, maze murebe kandi mumenye, mushake mu miharuro yaho niba mwabasha kuhabona umuntu, naho yaba umwe ukora ibitunganye agashaka ukuri, nanjye nzahagirira imbabazi. Yesu ashimwe cyane. Nimwiruke, yego nubwo hari ibyago, nubwo hari amakuba, nubwo bikomeye, nubwo ibintu bimeze nabi, ariko nimugende mushakashake umuntu, nubwo yaba umwe gusa.
umwe wenyine ubwo yabanje na umuntu umwe gusa ushaka mu maso y'Imana, umuntu umwe gusa ukiranuke Imana, umuntu umwe gusa ucishijwe bugufi, umuntu umwe gusa urira, umuntu umwe gusa utakira imbere y'Imana, umuntu umwe gusa ima Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo nkubwire ngo nje nawe muri iki gihe turakenewe bene data, kugira ngo tubashe guhagarara, tubashe gushikama, tubashe gukubita amavi yacu hasi, dushake mu maso y'Imana. Kandi ajya ngo mvuge ngo ntiturangare. Bibiliya ijambo ry'Imana ifite ikivuga kuri buri kintu icyo ari cyo cyose. Bibiliya ijambo ry'Imana ifite ikintu cyose ivuga ku Mukristo igihe icyo ari cyo cyose. Ndajya nkubwire ngo iki ni igihe tugomba kugaragaza. Twahoze mu myitozo ariko tugeze aho tugomba gukora ibyo twitoje mu buryo bw'umurimo w'Imana. Duteganya kuvuga ngo ese twebwe turashoboye? Ese twebwe hari imbaraga dufite? Ese twebwe hari icyo dushoboye twakiza akaga kari muri iyi si igihe abantu barimo kurira impande n'impande? Ese njyewe hari icyo nshoboye? Ariko ndajya nkubwire ngo hari icyo ushoboye. Ni amavi yawe, ni ugusenga kwawe, ni ukwitanga kwawe, ugapfukama imbere y'Imana, ukaririra Imana, ugatitiriza Imana. Kandi uko nguko urimo gusenga Imana niko urimo kwikiza, ukiza n'abandi. Bene data, ndagira mbabwire ngo Imana yacu ni inyembabazi, Imana yacu igira neza, Imana yacu irakomeye, kandi Imana yacu irahambaye. Dutitirize Imana, dushake mu maso h'Imana, dukize ibi bintu turimo. Ntabwo ari ibihe bisanzwe byo twamenyereye, ni ibihe byahindutse, ni ibihe byaje. Kandi umukristo agomba kumenya igihe agezemo n'uburyo agomba kucyitwaramo. Iki gihe rero tugezemo bene data ni igihe twebwe dukenewe kugira ngo dusenge, dukubite amavi hasi. Bibiliya ijambo Imana nongere mbabwira avuga ngo ese igihe inkike zisenyutse umukiranutsi yakora iki? Yasenga. Nta usenga bivuga, nta usenga asoma abisoma muri Bibiliya. Iyo umuntu asenga, asenga abikora. Mureke dushake mu maso y'Imana, dusenge dushake mu maso y'Imana, tubwire Imana tuti mami turagukeneye mu bihe nk'ibi ngibi. Imana imanuke itabare, ikora imirimo n'ibitangaza, yigaragaze mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ndagira ngo mbabwire ngo Uwiteka Imana yacu, Uwiteka Imana ikomeye, Uwiteka Imana y'inyembabazi irahari kugira ngo ikore imirimo n'ibitangaza, kandi yigaragaze mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo nge nawe turakeneye kugira ngo Uwiteka agaragaze imbabazi ze, Uwiteka agaragaze ineza ye ku bantu. Hari ijambo ryiza nkunda ryanditse mu maganya ya Yeremiya 3:31 kugeza kuri 33. Reka urisome uvu ukuntu bivuga ngo kuko Uwiteka azagirira Yesu ashimwe cyane, kuko Uwiteka atazagira ubwo areka umuntu iteka, naho yababaza umuntu ariko azamugirira ibambe, nk'uko imbabazi ze nyinshi zingana, kuko atanezezwa no kubabaza abantu be cyangwa kubatera agahinda. Ndagira ngo ubwire aya magambo mwene data. Haleluya. Uwiteka Imana ni umunyembabazi, Uwiteka Imana agira neza. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo tubivuge, tubihamye, duce bugufi, dupfukame imbere y'Imana, tugire icyo tubwira Imana. Imana yacu ni inyembabazi, Imana yacu ni inyembaraga, Imana yacu ifite ubutware, Imana yacu irababarira. Nta kindi kintu twakora. Reka nkubwire, wowe niba udashoboye kujya muri labo ngo ujye gushaka, nongere mbisubiremo, ushake uwo muti ugire gute, ukore iki n'ibindi, hari ibyo dushoboye. Abarokore dushoboye iki? Hari ikintu dushoboye gukora gikomeye cyane kuruta ibintu byose, ni uko twapfukama tugashaka mu maso y'Imana. Nubwo abandi barimo gushaka ibi subizo hirya no hino, barimo gushaka umuti hirya no hino, yego nibyo, nibindi nibindi, ariko mureke dupfukame twebwe dushake mu maso y'Imana, dutitirize Imana, tuyibwire tuti mami ntubona ko imiraba imeze nabi, ntubona ko imiyaga ihuha, ntubona ko ibintu bikomeye, ntubona ko ibintu bimeze nabi. Ndagira ngo nkubwire wa mugore we, nawe wa mugabo we, nawe wa mukobwa we, nawe wa muntu we wamenye Imana, Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo nkubwire ngo iki gihe kiragukeneye njewe nawe, nubwo yaba nje nawe, nubwo yaba nje nawe, turimo gushaka mu maso y'Imana gusa, tugasenga. Nubwo baba babiri, nubwo yaba umwe, nubwo baba batanu, ariko ndajya nkubwire ngo Imana irashaka ko igihe nk'iki ngiki, umwanya nk'uyu nguyu, iki gihe tugezemo, ko dushaka mu maso h'Imana, tugashaka uburyo bwose bushoboka, tugatitiriza Imana. Kandi uko turushaho gutitiriza Imana niko irushaho kumanura imbabazi zayo, uko turushaho gutitiriza Imana niko irushaho kumanura imbabazi zayo, uko turushaho gutitiriza Imana. Ndagira ngo mbabwire ngo amasengesho
masengesho yose ni amasengesho ariko isengesho ryo gutitiriza imana ni isengesho rikomeye cyane haleluya niba watitiriza umuntu akabasha kugira icyo agukorera niba wasa gutitiriza umuntu akabasha kugira icyo akora niba wabasha gutitiriza umuntu akabasha kugira aho agera cyangwa icyo yakugezaho ariko ndajya nkubwira igihe twagiye imbere y'Imana tukayititiriza nge nawe izakora ibikomeye kuruta ibyo umwana w'umuntu yakora bene data ndagira ngo mbabwire ngo imbabazi z'Uwiteka zirahari ubuhungiro bw'Uwiteka burahari Yesu ashimwe cyane ubuhungiro bw'Uwiteka burahari Yesu ashimwe cyane ndagira ngo mbabwire ngo Uwiteka tugumye kumutitiriza Uwiteka abari we turushaho guhanga amaso Bibiliya ijambo ry'Imana iravuga muri Zaburi y'ijana na 23 reka nongere mbivuge neza iravuga ngo wowe wicara mu ijuru kuri wowe niho nuburira amaso ngo dore nkuko amaso iri jambo ndivuga cyane haleluya ngo dore nkuko amaso abagaragu bayahanga ukuboko kwa shebuja nkuko amaso y'umuja ayahanga ukuboko kwa nyirabuja niko amaso yacu tuyahanga Uwiteka Imana yacu kugezaho izatubabarira haleluya kugezaho iri jambo kugezaho rivuze ngo tuzakomeza guhanga amaso Uwiteka tuzakomeza gutitiriza tuzakomeza gupfukama tuzakomeza ibyiringiro byacu kubishyira ku mana kugeza ubwo Imana izadukiza kandi igakiza n'isi yose kugeza igihe Imana izankiza nawe ikagukiza kandi igakiza nabandi bene data ndagira mbabwire ngo ntabwo twibereyeho ubwacu gusa ahubwo tubereyeho abandi mureke Uwiteka umuntu wamenye Imana umuntu wamenye Kristo umuntu w'umukristo umuntu wigishijwe ibya Kristo ntabwo abayeho kubwe ndagira ngo mbabwire ngo tubayeho kubwe abandi niyo mpamvu tugomba kugira ibyo dutanga niyo mpamvu kugira ibyo twigomwa kugira ngo duheshe abandi umugisha dukize twikize ariko dukize nabandi Yesu ashimwe cyane mwe kudamarara mwe kurangara mwe kuvuga ibindi bintu byinshi ahubwo dukomeze guhanga amaso Uwiteka iri jambo ngo Uwiteka Imana yacu haleluya ndavuga ngo niko amaso yacu tuyahanga Uwiteka yusomye aho ngaho niko amaso yacu tuyahanga Uwiteka Imana kugeza iri jambo kugeza aho azatubabarira iri jambo kugeza rivuze kutarambirwa Yesu ashimwe cyane rivuze ngo dukomeze dutitirize kugeza igihe Kristo azamanurira imbabazi ze hano mwisi kandi ajya mwabwire ngo Imana iracyari ku ntebe y'imbabazi nonyine mbabwire ngo Imana iracyari ku ntebe y'imbabazi imbabazi z'Imana ziracyahari ubuntu bw'Imana buracyahari kandi mbabwire ngo Kristo azagaruka mbabwire ngo Kristo azaza aje guhemba buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze mureke kurangara umurimo wa data urakomeje ivuga butumwa rirakomeze gusenga birakomeje kwiyiriza ubusa birakomeje gufasha abakene birakomeje gukora umurimo w'Imana birakomeje Haleluya gutanga amaturo birakomeje kwiyiriza imirimo yose ndagira mbabwire ngo irakomeje Yesu ashimwe cyane mwere kurangara mukomeze ibyo mwigishijwe mukomeze amagambo yo mwabwiwe buri muntu wese afate icyazi nk'ukuri agumye kugikora tugeze mu gihe cya pratique tugeze mu gihe cyo gukora umurimo w'Imana nubwo bikomeye ibihe bizahinduka abantu bazahinduka ibihe ibintu bizahinduka mubone ibintu byose bihinduka ariko Kristo ntahinduka kandi uwo Kristo yagezemo nawe ntagomba guhindurwa nibihe ugomba kugumya ukamera uko wari umeze haleluya Yesu nashimwe cyane ugomba kumenya ko ibihe bihinduka abantu bagahinduka ariko wowe ntugomba guhinduka Kristo dahinduka haleluya agomba kugumya agakorera muri wowe Niki kintu cyabigushoboza niki cyagushoboza kugumya gutitiriza niki kintu cyatuma udacika intege niki kintu cyatuma uhagarara ushize amanga ndumva tuzabiganiraho mu kindi gice cy'akabiri n'umwuka wera w'Imana nuko wasaba mwuka wera w'Imana akagushoboza ndumva iki kintu nicyo tuzaganiraho kuwa kane Yesu ashimwe cyane kuwa kane nzakivugaho niki ukeneye iki kintu tuzakivugaho kuwa kane tugitsumangire cyane muzabe hafi kandi muzatege navuga ngo muzatege amatwi yaba audio yaba bitari audio yaba uburyo muzumva ndagira mbabwire ngo ibihe nk'ibi ngibi ni ibihe bikomeye byo gufata ibyo twigishijwe tugatangira kubikora icyo uziko ari ukuri ugatangira kugikora mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ndagira ngo mbatangarize nanjye mbihama nanjye mbivuga ndagira ngo mbabwire ngo umurimo wa data umurimo wa Kristo urakomeje kandi ntuhagaze nta namwe bene data ndagira ngo nongere mbivuge nta namwe hagaragaza ko Kristo umurimo we uhagaze
umurimo wa Kristo urakomeje. Misiyo twahawe muri isi irakomeje. Twahawe misiyo ikomeye. Mugende mu mahanga yose. Aleluya. Mubwirize abantu ubutumwa bwiza. Yego biragoye. Mugiye nk'iki ngiki ariko hari ingamba nyinshi tugomba gukoresha kugira ngo ubutumwa bwiza bwa Kristo bukomeze kwamamara. Hari uburyo bumwe wabikora cyangwa ubundi kandi izina ry'Uwiteka rigahabwa icyubahiro cyane cyane muri ibi bihe bikomeye abantu bafite ubwoba cyane cyane muri ibi bihe bikomeye abantu imitima yabo itenebutse. Muri cyane cyane muri ibi bihe bikomeye abantu babuze ibisubizo by'ubuzima bwa ndakenewe njyewe nawe kugira ngo twamamaze inkuru nziza ya Kristo biciye mu nzira imwe cyangwa iyindi. Yewe nubwo twaba tutagiye, yewe nubwo ariko hari uburyo twakoresha bukomeye mu buryo bwa media, mu buryo bwa message yawe, mu buryo bw'ibiganiro byawe, mu buryo bw'ubuhamagara, mu buryo bw'uvugana nawe. Kristo aracyari ku ntebe y'imbabazi. Kristo aracyakora ibikomeye. Nubwo turimo gutinya indwara, tugatinya n'ibindi, ariko hari n'icyaha kirimo kumunga isi. Hari n'icyaha kirimo kumunga abantu. Kandi niyo ndwara ikomeye. Ni Mungu idasanzwe. Yesu ashimwe cyane. Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo aho kugira ngo dutinye cyane icyakwica umubiri, ahubwo tutinye icyabitsemba byose, icyo nicyo bita icyaha. Icyo nicyo bita icyaha. Bene data, ndagira ngo nongere nsubiremo ngo isi iragukeneye njyewe nawe. Njyewe nawe. Bibiliya ijambo ry'Imana Yesu ashimwe cyane rirambwira ngo icyo dushaka ngo kimenwe na Kristo ngo tugisenge tukingiye. Reka babwire ngo dusenge Imana. Dusenge Imana, dushake mu maso y'Imana. Icyo twifuza tukibwire Imana. Yesu ashimwe cyane. Mu bihe nk'ibi ndashaka kukubwira ko dukenewe njyewe nawe turakenewe kugira ngo icyubahiro cy'Uwiteka kirusheho kugaragara. Yesu ashimwe cyane. Dukomeze guhanga amaso Uwiteka. Uwiteka azaturengera. Uwiteka azadutabara kandi dutabarane n'abandi. Haleluya. Imana izatugirira neza. Ndagira ngo mbibutse mu gihe cya Noa. Haleluya. Igihe Noa, Imana yasezeranyije Noa ko hari ibyago bizatera ko umwuzure uzaza. Ariko Imana yabwiye ikintu gikomeye Noa. Iramubwira ngo jyewe ndakurebye, mbona uri umuntu w'agaciro muri iki gihe, mbona uri umuntu ushimisha umutima wanjye muri iki gihe, mbona unyiranukiye muri iki gihe, none ndashaka ngomba kugukiza. Ariko si wenyine nakiza, ahubwo hari n'abantu bo mu muryango wawe bagomba kubaho. Hari abantu gomba kurokoka kubera wowe. Yesu ashimwe cyane. Reka nkubwire bene data, ndagira nkubwire ngo nge nawe muri iki gihe nyamara waba maso tugapfukama tugashaka mu maso y'Imana tugasenga ukikiza, ariko nanjye ukanyiza ugakiza nuriya ugakiza nuriya, abantu bakarokoka kubera wowe. Reka Imana ikubone nk'ukwiriye muri iki gihe. Reka Imana ikubone nk'ukwiriye muri iki gihe. Birashoboka yuko bene data, reka nongere mbabwire, itorero rya Kristo igihe kiri mu isi n'aka gahenge mubona, n'aka gahenge mubona kari mu isi, nuko itorero rya Kristo rikiri mu isi. Haleluya. Nuko nge nawe tugihari. Niyo mpamvu mukibona hari agahenge, ariko umunsi itorero rya Kristo rizaba ritagihari, n'aka gahenge mubona n'ibi bintu mubona bizaba bitagihari. Reka nkubwire mwene data, reka nkubwire wowe unyumva, ndagira nkubwire ngo iki gihe kiragukeneye kugira ngo ugaragaze uruhare rwawe. Uruhare rwawe nta rundi nuko wapfukama ugashaka mu maso y'Imana, ugasenga, ugahamagara Imana, ukagira icyo ubwira Imana, ukambara imbaraga z'Imana, ugasengera mukuri, ugasengera mu mwuka, ukazamura amaboko tugatakira Imana. Abari hirya no hino, abari mu majyaruguru, abari mu majyepfo, abari iburasirazuba, abari hagati, abari mu bihugu byinshi mu buryo bugiye butandukanye, haleluya, bagashaka mu maso y'Imana, tugasenga Imana, tugashaka mu ubwiza bw'Imana, tukabwira Imana ngo babarira, kora ibikomeye, ugire icyo ukora. Imbabazi z'Imana ziracyahari. Reka mbwire ngo njyewe nawe turakeneye kugira ngo tugire ibyo twigomwa, tugire ibyo tureka, tugire ibyo yaba kubabaza imibiri yacu twiriza ubusa dushaka mu maso y'Imana. Nubwo bamwe batazi akamaro kabyo, abandi babikerensa, ariko ndagira nkubwire ngo Uwiteka Imana yacu izumva umubabaro wawe. Igihe cyose uzaba wirije ubusa ushaka mu maso y'Imana, igihe uzaba wagize ibyo wigomwa ushaka mu maso y'Imana, igihe cyose uzafata umwanya wawe utakira Imana, igihe uzaba urimo kubwira Imana uti mwami icyampa isoko y'amarira nkarushaho gutakambira isi yuzuye akaga, igihe Imana izamanura imbaraga zidasanzwe, Imana izamanura imigambi idasanzwe. Aho muri mu ngo zanyu, aho muri mugendagenda, mukomeze kwinginga Imana, mufate igihe musenga Imana, muhamagara Imana, muzamura amaboko mubwira Imana, mugire icyo mubwira Imana. Igihe nk'iki ni igihe nawe dukenewe kugira ngo dushake mu maso y'Imana.
Yesu ashimwe bene data mubyumve kandi mubikomeze kandi mukomere ku bw'ubuntu bw'Imana n'imbabazi z'Imana. Ndagira ngo babwire ngo abanyumva bakoze Imana aho barahari hose, abavuga butumwa, abanyamasengesho, abigisha, abashumba, no mu gihe gikomeye, ariko tutagomba kureka, tugomba gushaka uburyo bwose bukomeye bwo dukoresha. Ibihe birahinduka ariko ntabwo dushobora gukomeza kureberera. Ugomba gushaka ingamba zose zishoboka zishoboka abantu bagakomeza bagakizwa, tugakomeza tukavuga ubutumwa, tugakomeza tugasenga, tugakomeza ministry igakomeza igakora, ministry igakomeza igatanga ubuzima bwayo, umurimo w'Imana ugakomeza ugatanga ubuzima bwayo. Yego biragoye ariko birashoboka mu izina rya Yesu, kandi birashoboka mu izina rya Yesu. Gupfukama birashoboka mu izina rya Yesu, kandi mureke iki ni igihe inyigisho z'ibinyoma zishobora kumanuka. Ariko mube maso bene data, iki ni igihe abantu bose bagomba bashobora kunyuza navuga ngo Satani ya profita kugira ngo azane ibindi bintu. Ariko mukomeze gutega amatwi, mukomeze gutega amatwi Mwuka Wera, mukomeze gusoma ibyanditswe, mukomeze kwibukiranya ibyanditswe, mukomeze kwibukiranya amagambo y'Imana, ayo mwebwirijwe nayo mwasomye nayo mwigi, kugira ngo ahari hari inyigisho zigenda zituruka hirya no hino zigishwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi y'ibihe byahindutse, Satani nawe amashaka kugenda ashaka guprofitiramo. Icyo nicyo nababwira kugira ngo murindwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi, mukumbi w'Imana, mukumbi wa Kristo. Ndagira ngo mbabwire ngo mube maso kandi musenge kugira ngo mutagwa mu mosha. Reka Uwiteka Imana atuganze, Uwiteka Imana abane natwe. Niba umwana w'umuntu yatetereza undi mwana w'umuntu akagira icyo amumarira, ese igihe tuzatetereza Imana ntizakora ibikomeye? Ndagira nkubwire ngo mu gusenga kwawe wakwikiza ugakiza umuryango wawe, ariko kandi warokora n'isi. Imana irashaka umuntu umwe gusa, kandi yabanje nawe twashaka mu maso h'Imana. Reka nkubwire ngo nturangare kandi ukomere. Imana ire irinda Abisiraheli aribwo bwoko bw'Imana, Imana irinda ubwoko bw'Imana, Imana iturinda. Haleluya, ihora iri maso ntisinzira. Gira ibyiringiro, komera, komera, izere mu izina rya Kristo umwami Imana yacu. Ndagira mbabwire ngo mu ijuru hari Imana, ya yindi yakoze kera, ya yindi wabonye mu buzima bwawe, ya yindi wigeze kubona kera, ya yindi wigeze kubona ibihe n'ibihe, ya yindi yagucishije muri bya bindi bikomeye. Imana ya yindi yacishije Abanyarwanda ahantu hakomeye uyu munsi tukaba turiho, ya yindi yibuke. Ongera uvuga ngo ndakwibutse, ongera uvuga ngo ndakwibutse Mana, ongera uvuga ngo ndakwibutse, ongera uvuga ngo ndakwibutse, ongera uvuga ngo ndakwibutse Mana. Ya yindi yaducishije mu bikomeye tukabirenga, ya yindi yaducishije ahantu hakomeye tukaharenga, ya yindi wabonye muri bya bihe bikomeye mu rugo rwawe, mu buzima bwawe, ya yindi wabonye iracyari ya Mana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Reka nkubwire ngo abandi bafite ahandi hantu barimo gushakira ibisubizo, ariko twebwe tubishakire ku mavi, ariko twebwe dusenge Imana, dushake mu maso h'Imana. Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira, nzahora mbivuga, rirambwira ngo igihe inkike zisenyutse, ese umukiranutsi yagira ate? Yakora iki? Yabigenza gute? Ese yavuga amagambo menshi? Ese yajya mu bintu byinshi? Bibiliya ijambo ry'Imana ritanga igisubizo ngo yasenga. Yasenga, yashaka mu maso hima. Reka rero dusenge Imana, reka dushake mu maso hima, mureke dushake mu bwiza bw'Imana. Kandi Imana yacira hari gukora ibikomeye, Imana yacira hari kudukiza, Imana yacira hari kuturokora, Imana yacira hari gukora ibikomeye mu izina rya Yesu Kristo. Mwo kumvisha amatwi ibi bintu ngo muvunire ibiti mu matwi, barokore bene data, musenge. Ndibuka igihe kimwe, haleluya, Yeremiya, haleluya, ndamukunda cyane umukozi w'Imana, haleluya, Nehemiya ndamukunda cyane, amaze kumva Nehemiya plutôt Nehemiya amaze kumva ku inkike z'i Yerusalemu, inkike z'i wabo zasenyutse, ijambo ry'Imana rirambwira ngo yarababaye agira agahinda, bimuha gufata icyemezo cyo gusenga, bimuha gufata icyemezo cyo kwiriza ubusa, bimuha gufata icyemezo cyo kwinginga, ndetse anatera n'intambwe agira n'icyo akora. Bene data, iki ntabwo ari igihe cyo kuvunira ibiti mu matwi y'ibirimo kuba n'ibyo turimo kumva hirya no hino, ni igihe cyacu cyo gushaka mu maso h'Imana. Iyi ni teste ku barokore, iyi ni teste ku bantu b'Imana, iyi ni teste ku bantu bamenye Imana, iyi ni teste ku bantu bahora bavuga ngo ni abantu b'Imana, iyi ni teste. Ndagira ngo mbabwiye ngo mube maso,
mube maso ndongera ndavuze ngo mube maso kandi musenge kugira ngo amosha atadufata kandi uwiteka agomba kuturengera turumunyu wisi turumucyo wisi duhamye amagambo akomeye Kristo ni muzima haleluya ndacyavuga ngo Kristo ni muzima Yesu Kristo twakiriye ni muzima Yesu Kristo twamenye ni muzima Yesu Kristo twamenye afite imbaraga zo guhindura ibihe Yesu Kristo twamenye afite imbaraga zo gukora ibikomeye Yesu abahe umugisha nsoza ndavuga ngo dutitirize uwiteka nsoza ndavuga ngo dushake mu maso uwiteka nsoza ndavuga ngo wirangara nsoza ndavuga ngo nge nawe imana iradukeneye nsoza ndavuga ngo reka ubwenge bwacu bucishwe bugufi imbaraga zacu zicishwe bugufi ubwenge bwacu bucishwe bugufi umutungo wacu ukize nuko abakomeye n'aboroheje umuntu wese ukize umukene uri hasi uri hejuru ibyiciro byose mureke dutakire uwiteka tubwire uwiteka ko ari we mana kandi muri uko kucisha bugufi kwacu imana izakora imirimo n'ibitangaza uwiteke imana ibaganze vuga uti mwami Yesu usubire muri amagambo uvuga uti mwami Yesu mubiye nk'ibi ndagushaka ndagukeneye ndakwifuza nyongerera imbaraga nyongerera gushikama mu izina rya Yesu mutima wanjye shikama iringira uwiteka reka mwami Yesu umwuka wera anganze ankomeze mu izina rya Yesu ampe ibihe byiza byo gusabana nawe umwuka wera w'Imana ndaguhamagaye komeza kubana nanjye komeza kungirira neza mu izina rya Yesu Kristo gira icyo uvuga reka mbasengere mwami Imana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti kubwo ubutware bwawe n'ubushobozi bwawe mwami Imana niwe waduhamagaye kandi utugirira neza mwami waduhamagaje ineza yawe n'urukundo rwawe twari kure yawe nyamara utwegeza hafi kubwo icyubahiro cyawe nanye nsengeye ubwoko bwawe nanye nsengeye itorero ryawe nanye nsengeye abantu bawe mubiye nk'ibi mwami uwiteka mwami Imana yacu ndavuze ngo icyubahiro ni cyawe ndavuze ngo icyubahiro ni cyawe ducishijwe bugufi kugira ngo icyubahiro kibi cyawe nsengeye umukumbi wose nsengeye abagore nsengeye abagabo nsengeye abakobwa nsengeye abahungu mwami nsengeye abana bacu nsengeye ibice byose mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ndabasengeye kubwo urukundo rwawe n'imbabazi zawe reka bagirirwe neza n'urukundo rwawe reka mwami biri jambo rya rambwira ngo giteye ubwoba cyane njoro mwami bagire neza uburinzi bwawe we ku buzima bwawe amaraso yawe atwikire haleluya atwikire abantu bawe amaraso yawe atwikire ubwoko bwawe amaraso y'Imana akora ibikomeye ku buzima bw'ubwoko bwawe ndabasengeye mu izina rya Kristo umwami Imana yacu ndabasengeye mwami ubagire neza mu gitondo saa sita na nimugoroba ubahe icyo gukora ubigisha icyo gukora ubatoze icyo gukora ubagirire neza bamenye icyo bagomba gukora muri iki gihe mwami mu izina rya Yesu barinde kurangara no kurangazwa n'ibyo bumva n'ibyo babona ahubwo bashikame mu izina rya Yesu Kristo bashikame batitirize bashake mu maso hawe mu izina rya Yesu ubuzuze imbaraga z'umwuka wera ubashoboze kwambara imbaraga z'umwuka wera ziba basha kubashoboza kugira ngo bahangane n'ibi bihe urakoze kuri Imana nziza urakoze kuri Imana ikomeye ubutware bwose n'ubushobozi bwose reka bibi byawe mu izina rya Kristo umwami Imana yacu amen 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 Imana ibahe umugisha mugire amahoro shalom shalom.